MVA turateza ambushi yica abakoneri babiri banyatura ahitwa Karongi yica n'ingabo zabo na FRDC yatatse nk'ubusanzwe yatatse posesa MVA turaza ziri buhumba ezari ziri muri buhumba aho buhumba ni hehe na Kibumba ni muri Kibumba aho buhumba iri muri Kibumba ariko M23 iracyari kwakora amasuku kuko za FDLL zahunze zerekeza za kabizo amashango cyahemba gutyo ubu ngubu baracyari gukora amasuku aho ngaho reka tubaye ikaze tukunze ama Steven Zireko muramutse amahoro mwese aho muri hose mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda ibintu bikomeje kugenda bigwana hari mu masaza bwa 2023 bamutse tuje kubaha makuru rero ndabwize kuko umunsi kwa 12 intambara zibyutse zimeze nabi cyane rero reka tukome tubasabe gukomeza gukora subscribe turasuje abari hanze y'u Rwanda abari mu Rwanda mu gihugu mu hagati abari hano mu bihugu by'abaturanyi ndetse n'abandi muri mu bihugu by'ubwotamasimbi mu Buraya abantu bari muri Amerika abantu muri Canada Australia Chine abantu muri Chine mwese nizere ko umeze neza cyane rero mwaye makuru mito nagundiye nyindi kumwe na mugenzi wanjye Lade radoramutse amutse neza Maris mwamutse neza abakunzi ba Maris TV meze neza aho meze ute nanyi meze neza cyane nawe uramutse neza ndikubona anga muri Kigali akazuba ari hatari eh anga urabona ni saa rwose meteherutse gutangaza ko agiye kuzagwa imvura ya danje ariko na mvura ndi kubona muri Kigali hari abantu hataragwa izo imvura uherukana bita Masaka eh hari vumbi shore ukandagira mu karenyoga kucyureshye twavuga ngo ngwagiye kugwa nk'imvura iby'umwere tutu byose byikurikira kirenge kikaba cyatibira turasomene sose nerutse ko watembera uvandimwe arambira ati twege imvura nta deruka imvura nayo nka yanjye ngayo ngo ukoro tujo makuru iki gitondo makuru ngo ibintu byakaze reka hamba dondoshe ku ngingo z'ingenzi ndabwize kuri ko ubukombe tombe MVA ikuyemo yose za FDL twumvaga ejo ku mugoroba cyangwa se kuwa mbere zose zavuyemo zose buzamaze kuvamo imirwano yeje ko yari komeye cyane ejo yari komeye cyane mu venture yabaseye koko cyo bita gusya yakoze operation karabutaka ibakuramo ubukombo tombe ikindi uko nyiragongo barwanye ahitwa buhumba buhumba binambara imeze nabi cyane mu venture kandi ateza mbushi icha bakoneri babiri babanyatura n'ingabo zabo urumva ego aritwa za Karonge ndabwize kuri ko muri Goma mu nkambi ya Kisoko impunzi zirasaba leta ko yazire kura zikitahira iwabo naho muri Nyagongo kandi umuwazanye ndongo yafashe mukuru we ariko yasohokanye umugore we bari gusohokana gusese cyangwa nibyo bari kunoza aya aho yanabibizi banoza umuntu gusohokana gusa ubundi bafatana mu ngo karahava turaza tujye muri Masisi tujye muri Goma no muri Kayitse bita Mugunga ibyo sere cyo usabwa na kintu kandi nyuma yuko uramunyeshura abasho kuba ishwanura mu Wazarindo wapfi urupfe rwa manzaganya rwose ngo M23 yatangaje ko ishobora kuba rwose ngo ikenewe ati ishobora kuzanga igoma byibazo byanyu tukabikemura bigaragara yuko abo ngabo ntabwo babafite neza ahubwo twebwe tugomba kuza tukarangiza ibyo bibazo ubwo rero hacyo bwa marenga ko 23 ishobora kuba yagira ute yakwegera igoma uzikura amanyeshuri yishwe byagashinyagura Wazarindo hari amakimbirane yabo birangira umwana w'umunyeshuri hariya tafite ahuriye ni ntambara bamwijije muri rusasu reka twakire bwana musema kwero natubwire ayo makuru aramutse y'umwariko imirwana amutse muri Nyiragongo ngo zabuhumba tubwire ibyuko bukombo byarangiye ndetse kandi natubwire nari makuru yose ateguye mu rusange bwana musema kwero waramutse neza Texon Limited ni kampani bazaniye ibikoresho byose bikoreshwa mu rugo muri business ndetse no mu nganda. Iyi kampani yabazaniye firigo nziza ndetse na konjerateri isa orijinali. Bafite televiziyo zimwe za rutura zifite amascreen manini ndetse n'intoya. Tubafitiye za blender, tubafitiye imashini zimesa, tugufitiye amafuru, tugufitiye cuisine nziza za orijinali. Tubafitiye za air condition, tubafitiye serivisi za canary box, iza canary police ndetse n'amagare yo kunyonga. Banyarwanda banyarwandakazi, jya muri Texon Limited baguha igikoresho cya orijinali utane nabo bamamyi baguha ibikoresho bitari byiza. Ibyo byose kandi ni ku giciro gito cyane kubera ko Texon Limited yashyizeho promotion muri ibi bihe by'impeshyi.
wadusanga mu mujyi wa Kigali aho dukorera mu nyubako ya Tropical Plaza ruguru neza ya parking za Shike uhita ubona icyapa cya Action. Saho gusa kandi onadusanga muri quartier commerciale ku nzu ya kane mu kuboko kw'iburyo uturutse ku isoko rya Nyarugenge. Nuhagera kandi urahabwirwa n'icyapa kinini cya Canal Plus. Ku bundi busobanuro waduhamaga kuri 0780906644 cyangwa se kuri 0780824788. Action Limited, Abanyarwanda twese tugira ibikoresho byiza kandi bigezweho. Mwaramutse Marisa. Hama rero ngo ubu biramutse gute aho ngaho muri Congo? Ano muri Congo rwose ubu ngubu muri iki gitondo tukubona biramutse neza mu ruhande rwa hano ibukombo. Ubu ngubu ntabwo amasasu yabyutse ahari, ariko M23 iracyari kuhakora amasuku kuko za FDLL zahunze zerekeza za Kabizo Mashango cyahemba gutyo. Ubu ngubu baracyari gukora amasuku aho ngaho, ariko ubu ngubu nta mirwano yaharamukiye. Hama ibyo kuvuga ko Bukombo yabaye tombe, ibyo nibyo ko Bukombo M23 yayikuyemo yose? Yayikuyemo yose rwose, ubu ngubu iri gukontrolwa na M23. Noneho rero abo barwanaga nabo imirwano yacitse cyangwa nubwo bacyari kubahiga, aho ngaho bahungiye utubwiye? Baracyari kubahiga, ntabwo ubu ngubu operasiyo iracyakomeje. Operasiyo iracyakomeje. Bari kubahigira he? Hanyuma unatubwire rukarite rukasiyo neza ya Bukombo, umuntu utahazi Bukombo ni hehe? Hanyuma unatubwire naho bari kubahigira kugira ngo hano kuri Mars TV abashe kuba abantu bakumva neza ko kuri Bukombo yafashwe na 2023. Bukombo iri muri Rucuro. Ikaba muri groupe ma ya Bwito. Sheferi ni Bwito, groupe ma ni Bukombo. Ubwo Bukombo nababwira iyo uturutse mu mujyi wa Gicanga ujya Bukombo harimo nk'ibirometre nka 25. Uri kuva Gicanga ujya Bukombo. Ni umuhanda iyo uri kuva muri Gicanga hari umuhanda ukomeje ukaza ukajya muri Rucuro. Aho ngaho uri ku Bukombo niho iri. Ego uri kujya muri Rucuro, Bukombo iba iri mu kaboko k'ibumoso uri kuva za Gicanga. Hanyuma bari kwahigira rero uratubwiye ngo bakwimishwaro ku ruhande rwa FARDC, bakwimishwaro berekera M23 biri kubahigira he? Bakwiye imishwaro berekeza za Kabizo, za Kasoko na za Mashango. FDLL na ufasha yagiye zibona? FDLL nta ubufasha yari bufite, na iri hamwe n'iyo koalisiyo yayo bakoresheje uko bashoboye, cyane ko hariya hari ahantu habo bakoresheje uko bashoboye bagiye kuhava. Ewana ntako batagize, ariko 2023 ntabwo yabashije kuborohera rwose. Ama FDLR yo FDLR sinigeza kubafasha? Oya, ntabwo yigezeza kubafasha. Hanyuma uratubwira imirwano isa nkawe yacucetse ryari, barwanya igihe kinganute, hakoreshwaga imbunda ziremereye zinganute, bakurebwanaga muhe buryo? Hakoreshejwe imbunda ziremereye ku ruhande. FDLR yari ifite ibikoresho rwose bigaragara, yari ifite support y'ibikoresho bihagije, yari hamwe na Nyatura, cyane ko hariya n'ahantu niho badomi bakomoka, n'ahantu mbese hari ibirindiro bikomeye cyane rwose. Ubu ngubu imirwano yiriweho umunsi w'ejo yagiye kurangira mu masaha y'umugoroba. Ubu ngubu operasiyo iracyakomeje, usibye ko ubu ngubu ntabwo habyutse hari amasasu, ariko bivugwa ko bari kubahiga babahiga ahitwa za Cyahemba, kuko bahunze berekeza za Kabizo, za Mashango, ahitwa za Kasoko. Iyo ngiyo niyo bagiye berekera bari kubashaka rwose, na n'ubu ngubu bivugwa ko operasiyo iracyakomeje cyane. Hanyuma abapfuye, so nkawe ukunze kuba ukurikirana neza iby'iyi ntambara, ese hari abamenye baba batakaye ku ruhande rwa M23, ku ruhande rwa FDLR, ibyo ngibyo byo bifite aya makuru? Amakuru ajyanye n'inkomere zahabonetse ku ruhande rwa M23, nabonye bahatakaje abasore batatu ku ruhande rwa FRDC, kuko nabonye ku ruhande rwa FRDC bahatakaje ingabo 16. M23 yafashe abasirikare batatu kuvuze? Batatu.
Hanyuma FDR itakaza 13 Hanyuma mu nyengero zanga warutubwiye noneho za waruvuze ahangaha ho imirwano imeze utewe ndari nibarandiri gukubita icyumvirizo ha ku nyengero za Bukombo muri hacu ya Bukombo se yego muri hacu ya Bukombo ubu ngubu ahitwa Icyahemba naho bita Kabizo aho ngaho niho ubu ngubu bigaragara ko izo FDLR buno ariho zigeze mu bigaragara M23 niho iri kubakurikirana ibasanga tujye muri indi update watubwiye ko muri Nyiragongo hazwi nka Buhumbara mu Kinambara iyo nambara ni bwoko ki iyo nambara ni ya FRDC yagabye ibitero kuri M23 hano ikibumba muri aho bita Buhumba ubungubu ejo hiriwe amasasu yaje gucogora mu masaha y'umugoroba ayo masasu umunsi w'ejo yahiriwe ari na menshi ku mbunda ziremereye rwose bije kurangira ryari cyangwa n'ubira cyari byaje kurangira mu masaha y'umugoroba ubungubu ntabwo wabyutse hari imirwano unamirwano ihari none imirwano ya Nyiragongo ni bande watubwe ko FDL FDC yatatse na FRDC yatatse nk'ubusanzwe yatatse posiyo za M23 zari ziri Buhumba zari ziri muri Buhumba aho Buhumba ni hehe na Kibumba ni muri Kibumba aho Buhumba iri muri Kibumba imirwano yaranzwe n'ikibwana musama kweri imirwano yaranzwe n'amasasu yararemereye hasheringi nyinshi ariko ntabwo yaje kuvuga umwanya muremure kuko yabaye nko mu masaha agera muri 4-5 gutyo ubwo sheringi ziragabanuka amasasu make yarakomeza aravuga ariko byagiye kugera nimugoroba bose bahita bafunga safe kugeza muri iki gitondo ayandi masasu yongeye kuvuga M23 igeze iva Buhumba cyangwa yakomeje kwihagararaho ntabwo yigeze iva aho ngaho ibarizwa kabisa mu birindiro byayo hama bamaze gusoza imirwano abo ba FDC na FDLR basubiye inyuma cyangwa bafungiye safe aho bari bageze nakugeze basubira inyuma aho bari bavuye koromva bikomeye ntabwo byoroshye rwose bwana munyamakuru birakomeye cyane rwose birakomeye hanyuma amakuru y'imirwano twumvishe tuzamutse tukajya cyangwa se tukerekeza muri teritwari ya Rubero ayo makuru yari icyo afiteho aya nta makuru nyafite Rubero imirwano yabaye za Kikuvo barongeye baratera M23 ikomeza kudefanda ibindiro byayo tuka ngo za Kitunguru ni Kitunguru naho ngo bakuzanyije ejo Kikuvo rwose barayiteye pe barayiteye kandi byari bikaze baze bishyize amarangi ariko birangire M23 nabwo ikomeje gusa nkaho yidefanda nibyize byorohera izi ngabo za FRDC kubatsimbura aho ngaho mu birindiro byabo so rero M23 ateza mbushi yica abakoneri babiri banyatura ahitwa Karongi yica n'ingabo zabo 47 ibyo byabaye ryari bwana musemakweri byabaye ku munsi w'ejo Yambushi se yategewe Karongi he yategewe Karongi munyenge urabona Karongi iyo uri Karongi iyo uri Karongi uba witege impanamo iri hakurya y'umugezi uri kwerekeza za ntoza uri kwerekeza hakurya ntoza gashebere ubwo rero izo nyatura zari zagarutse zivuguti reka tugende twongere tubakore hariya kugira babone ko baturuka hejuru babashurikaho amasaso ahagana ahitwa ntuza hariya kwa intoza murura mugi bari babakuyemo mu ntuza rubayase oya hariya bari bamaze iminsi bari kurwanira bari bamaze iminsi bari kurwanira hano za muheto merci aho ngaho rero bari bagize ngo babakure muri aho ngaho bari bagize ngo babakure hejuru
muri uriya musozi wa ntuza wa Karongi namara kubakura kuko ubundi babakuye hejuru mu musozi wa Karongi ntabwo umuntu uri hasi muri Muheto ntabwo yashobora kubasporta ubwo rero M23 yari bafiteho amakuru meza ahagije nibwo yagiye ibarya icyo bita ambushi baraza menye n'uwarokotse ewana ntabwo ewana ndetse ntabwo bizamworoye ariko amakuru dufite tuvuga ko uko baje bose ko nta wigeze bari muki ingabo 47 nyinshi cyane ingabo 47 bagendaga n'amaguru bari muri bisi zagendaga n'amaguru hariya nta kindi gikoresho cyagenda kuko ni mu misozi miremire nta kindi gikoresho bavuga ngo bagenderagaho n'amaguru ibyo byabaye ariko ku gicamunsi hari nijoro hari kumanywa byari sangabe mu gicamunsi cy'ejo yambushe ko numva yarikaze mbushe abantu 47 kwica abantu 47 kongera n'abakoneri babo babiri bo muri Nyatura ariko ibyo si bitangaza kuri Nyatura ntabwo ubusanzwe bo bajya bagenda bajya bapfa nka za mbyeti nta mutwe harebaga mu mafilime kabisa ntabwo se ubwo hari nka Eperes na Apeseles ndetse na Nyatura abo bantu bafite ingufu cyane ni bande ubundi iyo Apeseles bo ntabwo barusha Nyatura kurwana mu ntambara zigenda zirwana ntabwo Apeseles ntabwo irusha Nyatura kurwana icyo Apeseles irusha Nyatura ni ibimogi byinshi na Nyatura zirabimwe ariko Apeseles zo zibikoresha nk'aho ari imiti zibikoresha nk'aho ari imiti niba barebye bakora mu buryo busa naho ari ukwiyahura naho Nyatura uko biri baranakenga ntabwo baba nka Apeseles hama rero ku zindi nkuru ni izihe wateguye izindi nkuru ni uko muri iki gitondo hano mu mujyi wa Goma impunzi zafunze umuhanda hariya Mugunga zivuga ngo inzara izimereye nabi cyane nyuma y'uko babana b'abanyeshuri ejo baba barinjiriyemo amasasu muri iki gitondo impunzi zabyutse zifunga umuhanda bati inzara irabishe leta niyigirebe ko yagira ikibikoraho yego ari naho nabonye ngo bari kurekera basaba ko babarekura bakitahira cyane rwose urumva gufunga umuhanda no kugira barebe ko nibura bashobora bakanabareka bagataha kuko hariya inzara irabahiciye kandi babafashe nkaho babafungiye hariya ntawe bemerera kuba yasubira iwabo rwose ziriya mpunzi hariya zifashwe nabi cyane ku rwego rwo hejuru kandi zisaba gusubira iwabo ntibazikundire ngo zisubire ariko se jyewe hari icyo mbaza impunzi kwicwa n'inzara ziri mu nshingano za leta cyangwa ziri mu nshingano za HCR ziri mu nshingano za leta hoya HCR siga kora iki none se HCR rega HCR nubwo yakwita ku mpunzi menya bariya ni abadepurase kwanza reka bari ko tubivuga sibyo niyo yari ari abadepurase HCR ahariho hose ibigomba kubafasha ariko nubwo yabafasha impunzi hariya zirega zibura na byinshi zivuga uti twishwe n'inzara ariko nubwo twishwe n'inzara urabona inkambi zabo ugiye gusanga zisa naho zikikijwe n'iki n'ariya amadefensi ya FRDC umunsi ku wundi baba bahangana nabo amasasu abasanga muri izo nkambi zabo rero HCR nubwo yabitaho ntabwo yabakemurira n'ibyo byose by'umutekano muke baba bafite HCR yabitaho yabaha ibyo kurya agira gute ariko ntabwo ishobora kubakiza ibyo byose ziriya mpunzi kuba ziri gusakuza rero ntabwo ntacyo zinenga HCR ngo ntacyo idakora ahubwo leta yabo naho bari nta mutekano baba bahafitiye niyo mpamvu rero twebwe ikibazo tugishyira kuri leta cyane gusumbya HCR ibyo ntakubitagize mu bushobozi bwayo ariko ntabwo yabaha umutekano ntiyabaha ibyo kurya n'ubuvuzi ngo ibahe n'umutekano wundi ngo ibarinde iriya koalisiyo birirwa baraswaho na bariya bantuza na bariya bazarendo n'abandi ntabwo kireka we niyo mbwira uti niyo HCR igiye kugemura ibiryo leta irabiboroka nituma bigerayo ibyo icyo nakubwira cyo hariya nubwo wabaye ibyo kurya umuturage waba uri hariya atekereza ngo iwacu imasisha abaturage bariyo baratekanye bararya bameze neza ese HCR ibyo kurya yabaha byatuma bumva ko batataha n'ibinganiki niba bari buje iwabo baryaga bagahaga HCR ikabahereza impungure zitageze no ku kiro zitageze no kuki ntambwiye ngo
umuturage ari kumva ngo babimasisa abari yo barate bari guhinga barejeje bari kurya bari guhaga harya iyo mpunzi urambwiye ngo hashisere yabaye bingana iki kugira ngo bareke gutekereza icyo kintu n'ikibazo gikomeye cyane ariko hambere hanga n'ubundi hariya kuri kuri rushagara ku kimashini impunzi bagiye bazireka zigatara ajyaga mbona utuvido rwose bari kurira bya bifuso usanga biri kujya za masisi bakabareka bakagenda sinzi impamvu aho ngaho batari kubareka ngo bataye kandi leta yabakomore natwe ntabwo turamenya impamvu itari kubareka ngo bagende ariko mu bigaragara izi mpunzi ziri hano mu mujyi wa Goma zirarenganye zimeze nabi cyane kuko ibyo bari gusaba ngo bareke bagende bibaye byiza leta ya Congo yarebareka bagasubira iwabo rero nuko bari bayanga ko bagenda hari ngo batongera kujya gutura ngo M23 ahantu iri igumana nabo kandi abifite baratekanye bo rero ntabwo FRDC ibyo ngibyo ibyumva kimwe n'impunzi zabo Duye ishusho y'umujyi wa Goma muri rusange nyuma y'abiri byawe nimugoroba muri Kanyarucinya abana barashwe izo munzi nazo zibyutse zibura ku muhanda hari wa musore wishwe wacuruzaga amayinite hano imbere ya ndosho kuri ku bitaro bya NBC niba ari NBC niba CBCA urumva yego muri rusange duye ishusho y'umujyi wa Goma uko ngo bimeze umujyi wa Goma iyo uri ahangaha egereye n'umupaka iyo uri kuhareba aho ugira ngo inyuma nta bihabera buri aho mu kiba Goma usa naho utandukanye cyane buriya ibibera hano mu mujyi rwagati n'ibibera mu nkengero nk'iriya za ndosho na hehe ntaho bihuriye hano mu mujyi wa Goma ushobora kuvuga uti hano haratuje ariko mu byiza ukuri ko kuva biriya byaba ku munsi w'ejo muri kariya gace abaturage baho bose barajagaraye baranyagaraye bameze nabi ariko kwiri imihanda bagira gutembese mu mujyi wa Goma nta mutekano n'uyu ariko nubwo twanabigarutseho ahanga ariko ushobora kutwibutsa ibyabaye ubundi gatoya mu minota mikeya nanone ku munsi w'ejo ibyendanye niyo wazarendo yatinyutse kurasa abanyeshuri cyangwa se nari yagisoza abiri zikomeje nyuma y'iki gikorwa twakwita cy'ubugizi bwa nabi ubundi twibutse gato ukuntu byagenze kuno byagenze ubundi hafi na kira kigo cy'amashuri hari kira kigo cy'amashuri hafi nawo hari bariyeri zino urabizi ko hano FRDC ikunda gukubita amabariyeri mu muhanda kenshi bitewe nuko ibishaka ibikunda gucekinga abaturage bagira ibyibashinja noneho kuri icyo kigo hari bariyeri none iyo bariyeri yari ihari ubusanzwe akunda kuba hanavugira icyo bita amasasu none uko byagenze abagiye bashwanye n'umuzarendo mugenzi wabo bashatse kumufata niko kwirukanka ugushaka kwirukanka bamukurikiza amasasu ngo bamufatishe amasasu ya masasu rero bari kumurasaho nawe niyo yabasubije ayo masasu niyo yagize gutya abayinjiye mu kigo cy'amashuri nibwo yahitanye uriya mwana w'umuhungu akomeretsa abana babiri umwe acika urutoki undi acika akaboko ubwo ngubwo rero guhera ayo masaha ibyo byaba kugeza n'iyi saha ntabwo hari haboneka agahenge ntabwo abaturage bakomeje gukwira mu mihanda muri iki gitondo nibwo habyutse harimo ziriya mvururu za ziriya mpunzi mbese ishusho yahagendekeye y'umunsi w'ejo nuko nguko byagenze bwana munyamakuru reka musema ko tukureke ukomeze ushaka ni makuru ubwo ugize icyo meya ku bijyanye n'umunsi uko bugiye kwirwa waza kutubwira murakoze cyane bwana munyamakuru urakoze urakoze cyane abyumvishe bwana Elade rwose tumushimire musema kweri meze nabi cyane rwose aho ngaha tugiye hirya no hino dutembereje tugeze Goma duturukije za Rucuru hirya hagiye hatandukanye ubona ko nyina makuru araduhaye icyayi cya mu gitondo icyayi turagisomye ubwo tukaza kongera tukaza kubona ifunguro rya nimugoroba ahina ko rero icyo ngicyo nayo nagibaye nk'ugikomuzaho nyuma y'iriya insida navuga ibabaje iteye agahinda nawe ngira ngo Marisi uhari wambwiraga ati ndimo ndashaka kuntu nanjye natanga amakaye umwana akajya ku ishuri ufite umwana ukabona rwose watanze ibikoresho byo kugira ngo ajye kwiga akurikirane ubumenyi umwana nkuriya ukumva bamutaye kugasinga kuri bamunyujiye mu rusasu ni ibintu bibabaje
Ibi rero 2023 yabitaye mu matwi Bwana Rolls Kanyuka uvugira AFC mu bya politiki. Ari gutekereza amafaranga ariko. Ari gutekereza amafaranga. Oya. Ayo 2023. Cyangwa ari umuntu kuri mu mafaranga 2023 sha. Ntabwo babura. 2023 yakimara kubita mu matwi yavuze ati nubundi dushobora kuba tugeraho ngaho twamara kugeraho ngaho tukagira kuntu tubisobanura neza. Ubundi abo ngabo babamisha masasu tukaza tukaba bakiza izo wazarendo izo bariyeri ubu ngo mutwitega ati tubona ari numwanya mwiza wo kuba twakegera muri umujyi wa Goma tukaza tukabarinda imanza ganye tukabarinda ibyo bibazo birimo biraza biturutse kugo bugizi bwa nabi rero ubona ko ni ikibazo gikomeye cyane kandi ubona ko ibingibi biracyamarenga ko 2023 yabonye ishingiro byo kuba ngo nayo yakwinjira muri umujyi wa Goma nkuko Rolls Kanyuka yamwitangazo cyangwa se yabivuze kuri kurubuga rwa X. Ubwo rero ni ikintu gishobora kuba kiri guhereza ishingiro ndetse kiri guhereza ari impamvu y'uko 2023 irimo irabona impamvu yo kuba yabona abayishyigikiye igizinjira mu gihugu ma tutazi ishobora kuzaba ifite igice cy'abakumuntu bayikuruhande kuko yo ivuga ati ibyo bikorwa bibi ntabwo tubigira. Reka dukomeze namakuru rero nkuko twa tubivuga n'ubundi munsi komeze gutaha. Angaha ni muri Goma imunzi zahunze zivuye muri Masisi za zigahungira Goma zikomeje gutaho kazisubira wawo muture tugenzurwa mu 23 ari mu karere ka Shasha aho batangiye kurema isoko bagurisha ibyo kurya bijyanwa mu mujyi wa Goma na Bukavu. Aturage bavuga yuko rero igikene wari uko leta yatanga uburenganzira imodoka zikava Goma zikagera Kironshe Shasha n'ahandi dore ko ari ku ruhande rwa leta ihagenzura yagiye ifunga amamodoka uri kumva yagiye ifunga amamodoka rero dore aka video rwose kagaragaza abaturage bagiye mu isoko ntekana ko ubuzima bumeze neza ku hantu hagenzurwa na Mventura turaje bikoreye ibirayi bikoreye bitoke turaje bikoreye ibitoki muri Goma none muri Katse Mugunga inkambi yarushagara hafi yo ku imashini hatwitswe ibivera 8 by'imunzi hanaraswa abantu babiri bahita bapfa ryari muri kitondo se yego imunkambi yarushagara nara ku kimashini impunzi zinyujwemo rusasa nyuma yo kurunyuza mu banyeshuri yego abantu 8 ibivera 8 cyangwa se amahema 8 yatwitswe haraswa n'abantu babiri bahita bapfa ati nabantu ariko mu biveraho nabantu bigeze bahiramo uretse ibyabo byabaye umuyonga impunzi rero zikomeje kwamagana ubwicanyi buri gukorerwa impunzi bugakorwa na FDC ndetse na Wazalendo mu nkambi zikikije Goma. Ni umuriro mwinshi cyane umuriro mwinshi cyane kase uragaragara abarashe ni bande mbona amasasu atina niyanje nayo ihiriyemo yebaba we ubugura bwa ati niyanje nayo ihiye ubugizi bwa nabi buri gukunza mega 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 muri nyiragongo rero mukonero wa FDC ya nkuru twavugaga iyo nkuru mukonero wa FDC wa Wazalendo yafashe mukuru we ararana ara bavuze ngo basohokanye nkuru yanitse ngo afashe mukuru waryamanye n'umugore we mu kabari bari kubinoza baryamanye mu kabari singaka kanoza singaka gatanda ngo iki none yitangaje ni video y'urutse tunawo twakina yose yitangaje umugore we n'umukonero umuzarendo yarajya nyina gahinja kakananyira ko kubona katamenya bahakatamenya habari
ibaze gufata umwana w'uruhinja nk'uyu nguyu ukajya kuryamana n'umugabo uri kumwe n'agahinja. Ubona ko uruhera rimwe amwihera ibere umugore agahinja agahinja ni gato nako kamenye ibi. Ubona ko ari kumwihera ibere ni nyuma yo gufatwa ariko bafashwa itagira isoni abakuyemo ibere atangira guha umwana ariko mu byukuri ariko ntekereza ko kuva ari mwene nyina atarumushyiramo kandi baserereye maybe ko shobora kuba yamurashe. Reba nayo no video uyerekana. Eh, hanayi video mu bigaragara ari mugabo ubonye kishema ke ariko wewe iyo saga wayikurikiranye mukuru we narikurikiranye mukuru w'umuzarendo yapfukamye nene ikibazo ndibaza uretse gato yango twumve neza umugore waruri guca inyuma yari umugore w'umukuru ne umugore numugore wa colonel wa zarendo yego uwamucaga inyuma ngo bajye kuryamana ni mukuru uwo mukoneri none ikibazo ndibaza ni ahangaha ikosa warishinza umukuru uno muzarendo ntawe udafite ikosa kuko nawe utahe cyangwa warishinza uno mugore ntawe utahe mutsaho tujye tureka tujye dukomereza icyo tukumena ingasi umugore ashobora kuba yashutswe nta muntu aho ngo udafite amakosa umugabo ashobora kuba mbwira ati ngiye mimi ni girlfriend wavuga wa colonel nyine kuruneri ndingende graphic wa umugabo wawe sibyo umume wako hanije aja mu byango ba murashe ni graphic wa umume wako ati wasanguye anapfuye ku rugamba ati kandi kindi nzajya ngira gute nzajya mwitaho ati kandi kandi ka petit frère nta kintu karuntwara wanasanga umubye ati bana murashe apfuye twotugiye uko twigiye tiba ba murashe ari ati wora cyategereje umugabo wasanga yaramaze n'igihe kinini mu ishyamba ati nko tugira uko twigenza n'umwana wawe nzamurera wasanga yarafite n'igihe kinini adahabwa ati ariko umugore ayemutse kase umugore ayemutse kwe ariko rero umugore abagore barashukika urabizi biroroha cyane abagore ngo baroroha mu mutwe cyane urabona ko hari n'amacupa abiri aho ngo usanga barimo bananywa n'akayoga cyangwa se bari fite cyo bari kunywa no muri chambre umba barenze kujya mu kabari no banije muri chambre niho konera bafati yagiye abafatira buri ya shaka kwa umuntu wahise utanga makuru ati umugore wawe uraho ngaho uri guhangana nawe 23 umugore wawe dore bari kumugira isaga yanjye isaga yansekeje cyane nari nzi ko umugore adashobora guteranya abavandimwe ariko naje gusanga buryo byose nubwo wabimenya badashobora guteranya abavandimwe ariko umugore atateranya abavandimwe ariko gutuma bicana ahubwo so rero ngoma mu nkambi ya Kisoko impunzi zirasaba leta nayo ko yazirekura zigataha iwabo i Masisi nyuma yuko leta yazangiye gutaha kandi nibahe n'imfashanyo y'ibyo kurya ati nibabona n'amazi kandi bakumva amakuru yuko aho ku imashini batangiye gutaha bakavuga ati twari gucyo batureka kandi twitahira kandi koko byuvuga bigendanye n'amakuru abagenda bashyikira kuri bagenzi babo batashye bababwira ko bameze neza wahunze uturutse kuva ryari amezi atandatu none uryaga ibyo ukuye he ndagwishaga kwiba amazu y'abandi oya ndabyo kwiba ubifunguza iyo batagwahaye uraza ukaryama n'abana ntibazicwa n'inzara rugushyira nk'umugozi kore sa none icyo wifuza ni igiki
napenda haki yangu tu. Haki yako ya namna gani? Haki yetu ya chakula. Bakupe chakula, maji, bakutunze na kadhalika. Tunze, maji hapa ni yake sasa. Asante. Sawa. Umbishe, umbishe umunyamakuru abazaga mugenzi wawe. Bibaza nibyo byarisekeje cyane. Mama amakuru yawe? Neza. None kuki mwabyutse ijoro mukaba muranga umuhanda ni mbamvuki? Ya turi gushaka tukona tafuta haki yetu. Maki hapa tulishaka teseka na njala. Maki hapa hakuna tena maji, hakuna tena wese. Maki tulishaka teseka. Muko bakimbizi bakutoka wapi? Tuko bakimbizi bakutoka Rubaya. Rubaya mulitoka kule tangu siku gani? Miezi sita zinaisha. Miezi sita zinaisha. Pole sana mama. Hakuna tena wese, hakuna tena maji. Maki hakuna tena msaada yoyote. Sasa wanavala mbuchi tu bako vile. Sasa mnaishi namna gani? Sia tunaisha kubuangaishi tu. Kubuangaishi tu, pole sana mama. Ni kusema kukula, ni kwenda kusaidiana. Kambi ya kisoko. Weno, jebjumvishe. Reklame, wanaomba haki yao. Vinera gahinda. Rumba. Rumba, wita babaje se. Ewa baragira bati, basi ni wado showeno kututunga. Batureke twitahe. Kandi ubwo bigire mu cyo byabyo za amasisi hari ya rwose bafite ikintu bari babaye bashaka kugenda bagahinga bakiteza imbere cyangwa se bagakora n'ibindi bikorwa kuri bara babaje ariko nanone hano rero ngo hari ikindi kintu ngo impunzi cyangwa se Faridese na Wazalendo ngo biyamwe kubunga n'imbunda hafi impunzi z'abarundi no kubahohotera impunzi abaki kubungabungana cy'icyaganda cy'umvikana imbunda hafi impunzi z'abarundi no kubahohotera nese muri Kongo ari impunzi z'abarundi uretse se mbikubwiye nese nkambi za rusendura zizi ubwo president Pierre Nkurunziza yafataga icyemezo cyo kongera kwiyamamariza mu mwaka 2015 nibwo mu Burundi ngo nanone habaye imvururu ayo nayo yaviriye mu bamwe mu Burundi guhungira muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo impunzi z'abarundi ziri mu nkambi ya Rusenda niwe yizuzabaze musima kwereza bikubyira ari munzi z'abarundi zigenda zikorerwa ihohoterwa ritandukanye nk'uko abashinzwe munzi muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga ndetse bakanihanangiriza abarwanyi ba Wazalendo bagaragaraho ibyo bikorwa kuzibukira munzi z'abarundi komisiyo y'igihugu ishinzwe munzi muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo yategetse abarwanyi ba Wazalendo kudakomeza kwambara no gusagarira munzi z'abarundi ziri mu burasirazuba bw'iki gihugu impunzi z'abarundi ziri mu nkambi ya Rusenda iri hafi y'umujyi wa Bukavu zihora ngo zikunze guhora zinubira guhohoterwa na Wazalendo aho bamwe bavuga ko badahwema gusoreshwa amafaranga menshi bakamburwa umusaruro bakuye mu mirima abandi bakabakoresha imirimo y'amaboko ku gahato no kuvoma n'ibindi ngo byatangarijwe mu nama yateguwe na komisiyo y'igihugu ishinzwe impunzi yabereye muri inkambi Wazalendo yabujwe gukomeza gusagarira izi mpunzi gusoresha no kubambura ibyabo ku gahato inama kandi yafatiwemo icyemezo cyo kubuza Wazalendo n'igisirikare cya FARDC gukomeza kuzengurukana intwaro muri inkambi uretse gusa igipolisi gishinzwe umutekano w'izi mpunzi hanyuma rero ngo mu myaka umwaka 2020 no mu mwaka 2021 ngo hari abagizi banabi bitwaje intwaro ngo byaketswe ko ari abagize umutwe w'abagwanyi wa Mayimayi bagiye binjira muri inkambi bakica impunzi bagasahura inka n'ihene ndetse n'amafaranga inkambi ya Rusenda ikaba icumbikiye impunzi zisaga 30,000 nubwo bimeze bityo igihunga ngo Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni mu ndiri imitwe yitwaje intwaro ibangamira ubuzima gibangamira ubuzima bw'abaturage n'abasivili dore ko kibarizwamo imitwe myinshi cyane ngirango ibingi by'imitwe yarizwa muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni myinshi harerenga impunzi z'abarundi zirasagarirwa hano mu nkambi ya Rusenda iyi Wazalendo rero sinzi ko bazayibuza kusagaririza impunzi ngo bikunde ngirango nizamunze nyine nkuko nayivuze zahunze cyagiye muri ya myivumbagatanyo ubwo Pierre Nkurunziza nyakwigendera wayoboraga Burundi yashaka kongera kwiyamamaza akaba indyane za politike nkuko abarundi bavuga hariya mu gihugu cy'u Burundi birakaze muri Goma rero hononoho anakona bo ni same case bo bari kubatoteza bakandi bakanga ko bataha n'esa w'u Burundi bundi bo batashye bataha bajya hese Burundi kwagarutse umutekano batashye hose Burundi no mu Rwanda nako uziko ari impunzi z'abarundi hano batari bataha rigigoma hariya muri Congo hari abavuga bati nubwo nta mutekano hari ariko hari abagenda bagahinga bakarya bagati rero reka twigumira rero igomaho ni manguhe
bite byigomasha kuba FDC yanze kubataha nabo bahise bafunga umuhanda baraboboroka avuga bati aho natwe dukore imyigaragambyo mwadufungiye umuhanda mwanze ko tutari kandi twerone imihanda yose tuyiboroke paka leta izire kwize gatahe wabo bisiza amarangi singi inuza kubibona kwantre ase kantene hapa mahali ambako warulashe wanaanza kashinda naanda kujikuta hawa ni wa déplacé de guerre ambao wanafunga njia hapa wanasema ya kwamba mateso inakuwa ya mingi sana kwao wanataka guvernema leo kwa haraka iwarudishe kwao wanakuwa na shida za mingi sana na njoo kwa maana wanaamua na kusema ya kwamba manyumba zao yaani brende zao wanazijenga kwenye barabara kwa kufunga barabara kusudi guvernema ipate kuwarudisha kwao maana wanakufia hapa na njaa inawamaliza kabisa zara inakuwa mingi sana kwao na bibazo byabanyiruhuri naamua mara moja kusema ya kwamba uburyo bafunze umuhanda ibyo bisekeje icyo gikoreka intosho amabuye intosho amabuye urikubona se hari imodoka yapfa kuhagera ihageze bashobora ariko se noneho ngo wabonye ko ariko byose ntibyerekana ko barakaye goma ni mu yindi si barakari urabona wowe nzara ibindi bintu bibagoma no dutendo twaho uri munsi none se wabonye ko hari ngo leta y'u Burundi yaba ifite umugambi wo guhuza FDLR n'abayobozi ba SNLD FLN Juni yuni sanzwe reka nyemera nsome no nkuru ya masisi yego tuvire rimwe noho tumara kuvira rimwe ubone kujya mu Burundi tutatunasoza masisi nimugoroba rero mu federal bashije gusubiza inyuma ibitero bya FDC ndetse n'abazendo mu karere ka Kibabi na Kisuma muri agisa bihambwe kugeza amasisone ni mu gihe muri agisa karonge na muheto mu mirwano yabaye ejo mu turere twa Kabiru na Matovu mu federal bashije kwivugana muri ambushi ko za ambushi wazendo benshi cyane harimo bimwe bwana musimakore yatubwiye harimo Koneri Tegera ndetse na Koneri mukozi w'Imana Koneri mukozi w'Imana nabandi basirikare ahanga bavuga n'irindwi koko 47 nko kura muhungu abivugaga ikintu uko ni nyuma yuko nabandi bazendo benshi baguye mu mirwano maze iminsi muri muheto ababashije kumenyekana harimo uwita Koloneli Mukasa ndetse na Koloneli Pasi n'abandi barenga 31 gayibaze abo ngabo twabivuga mu kavuga ngo turabeshye kandi ni imibare rwose bigaragara mibare bakozweho ubugenzuzi n'abanyamakuru bacu bari hariya muri Masisi na abanyamakuru bacu bari muri Masisi aga waruvuze musubakira atubwiye M23 ishe abakoloneli babiri n'abagwanyi ba Zarendo warutubiye ko yaragana he anga muri ara za Kibabi muri Masisi muri Masisi of course Kibabi rero urumveje mugoroba batabyitero simusiga M23 basha kubasubiza inyuma basha kwirinda rwose bikabije cyane reka rongo umwanya nawe unyarutse n'amakuru tubone kugana ku musozo dore ko abakunzi ba Maristiva banyonyotewe cyane amakuru nibyo tukomeza kugenda tugana n'amakuru agiye atandukanye uyu mugambi rero amaze kuba uhishurwa n'ikinyamakuru gikunze gukora inkuru zibanda ku mutekano ikinyamakuru Africa Intelligence kivuga ko leta y'u Burundi mu byumweru bishize yakiriye muri iki gihugu abayobozi b'imitwe yitwaje intwaro FDLR na FLN imitwe yombi ifite umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda Africa Intelligence ikomeza ivuga ko umuhuro w'abahagarariye imitwe n'u Burundi wabereye hafi y'umupaka w'iki gihugu na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Cibitoke nta byinshi iki gitangazamakuru kigeze gitangaza ku byavuye mu biganiro by'izi mpande zombi gusuburundi bwakiriye intumwa ziri ya mitwe yombi mu gihe u Rwanda rubushinja kuba buhuriye nayo mu mugambi wo kuruhungabanyiriza umutekano hari soko ry'ikinyamakuru ryavuze ko mu gace ka Cibitoki ivuga ko abitabiriye inama ku ruhande rwa FDLR baje bahagarariwe na Major Muhire Yefuta komanda wungirije mu mutwe wa CRAP n'izindi ntumwa mu gihe ku ruhande rwa FLN rwari ruhagarariwe na Colonel Fabien Kamayi hakaba hari amakuru kandi avuga ko na General Hamada yari yoherejwe mu ntumwa
kandi kinyama kuchu kumeza chivu kako General Hamada yeme guhu yeme raguhuza imbaraga na General Omega baga kuwa umutwe umwe mugihe General Jevawe ibyibi biganiro katabikozwa leta y'u Burundi ngifite umugambi wo kurunda abarwanyi barenga ibihumbi 50 mu kivu cy'amajyepfo mu kivu y'amajyepfo ngo aho ngo benshi baze abagizwe n'abahoze mu mitwe irwanya leta y'u Rwanda ariyo FDLR FLN Rudurunana PDMU FPP abayobozi b'imitwe bakaba bamaze iminsi bakorana amanama ngo bakorana inama rwihishwa na General Major Agricole Ntirampemba uhagarariye Burundi muri Kongo Kinshasa. Heyo umvishe wa mugambi nk'inama yabereye muri Goma ya Wazalendo kuningi na yari inama y'akasamutwe inama yo guhuza imitwe myinshi cyane ngo Burundi ukomeze kugenda burunda abarwanyi muri Kivu yepfo. Ubwo rero ngo izi nama za FLN ndetse na FDLR ngo zikamije kuba mu byukuri ngo harimo umugambi wo kubahuza ubwo rero kubahuza harimo no kuba bashobora kuba batera u Rwanda kuko bashobora kubahereza ibikoresho bashobora kubahereza uburyo bakomeza kugenda birwanaho. Ari nako kandi wavuze ibibazo byabaye mu nkuru y'ikendari inkuru yavuzwe aho abo mu mudugudu wa Bwesho batugwe ngo nibyabaye ku muyobozi wabo bavuga ko nta makimbirane yageranaga n'umuryango we ku buryo byamutera kwiyahura. Abaturage bakeka ko amakimbirane ari mu butegetsi ariyo ari gutuma habaho ubu bugizi bwa nabi gusa ngo bagaragaje ko babajwe n'uburyo umuyobozi wabo yapfuye muri ubu buryo. Mbere yuko uwo mugabo agaragara yapfuye yari yabanje gushimutwa aho bivuga ko yasanganywe iminyetso byo kurigwa. Abaturage bavuga ko bamagaye ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi byongeye kugaragara muri ako karere ka Kivu y'Amajyepfo. Akaba rero ari ibikorwa byababaje kandi basa nkaho bamaganye kandi badashaka ko byakomeza. Kaba rero ari ubugizi bwa nabi bwabaye hanganye naho umuyobozi yapfuye uziko ntari goma hari undi muturage cyangwa se umusirikare nawe rutse kugira ngo icyara yafi kibuga cy'indege yishyiramo rusasu. So rero tugane ku musozo ubundi ku cyayi cya mu gitondo tugane ku musozo ubundi funguro rya mu gitondo ntabwo rikunze gutinda cyane. Ugandi makuru andi makuru tuze kuyabagezaho nimugoroba. Chuti wakunza Mali Steve, nizere ko mumeze neza cyane, reka tuzo kusona kumakuru ya mugoroba, mukomeze kubwa neza cyane, mana wa mwijuri, komeze kubarinda cyane. Thank you so much. Makoze cyane.